Ikaze, ndi umugaragu w'amakuru n'ibyegeranyo Pero, nkaba ngiye kubagezaho amakuru akurikira y'umusitari bita Bruce Melody. Bruce Melody rero akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 19 z'ukwa 3 2015, akaba amaze kurebwa n'abantu bangana na miliyoni 92 n'ibindi bihumbi, nibo bantu bamaze kumureba. Akaba amaze kwa uploadinga cyangwa se kugeza videwo ku rubuga nka YouTube zigera mu 144. Izo nizo zonyine amaze kuhageza, ariko aracyakora, aracyafite umuhate n'umurava, akaba akomeje gutumira, agakorana ama collabo n'abandi bahanzi. Ibi ngibi byahise bishyira YouTube channel ye ku yindi level, ku kindi cyiciro, aho aba subscriber bari kugenda biyongera cyane n'abandi bantu bamukurikirana. Twagaruka mu minsi ishize yari afite 623,000, uyu munsi wa none akaba agize aba subscriber bangana n'641,000. Muri kumva intera irimo. Akimara gusohora iriya ndirimbo bita "Iyo Foto", yongeyeho yamwinjirije aba subscriber benshi ibihumbi, nabyo iri kugenda imuzamurira YouTube channel ye nk'uko akunze kugenda abivuga bigaragaza, akaba agiye kubishyira mu bikorwa n'umuhate n'umurava we agenda agaragaza ko agomba kuba umuhanzi urenze mu Rwanda. Ari kugenda azamuka. Muzi abandi bahanzi afitanye ama collabo, bafitanye indirimbo, projet mu masitidiyo batari batunganya neza. Muzi ko agiye gushyira hanze album. Ibyo byose ni amakuru, mube hafi nyabagezeho igihe gatanu kuri gatanu. Ya, nkomeje kwakira abantu mwese mugeze hano kuri uyu muyoboro mutari mwakora subscribe, kugira ngo muzajye mubona notification mu gihe twa uploadinze video, izindi video n'andi makuru atandukanye. Kora subscribe. Dukomeze kugenda dushimira abantu mwese mwagiye mukora subscribe, like, comment. Ibyifuzo n'ibitekerezo byanyu ni ingenzi. Mwarakoze cyane kuba mugenda mukurikirana kandi mukareba amakuru tubagezaho yizewe gatanu kuri gatanu. Uyu muhanzi Bruce Melody, ukeneye kumukurikirana, afite indirimbo nyinshi nka za "Soweto" n'izindi nyinshi cyane, aho mu gihe yatangiraga kuririmba yaririmbiraga muri ADEPR, akajya akora indirimbo zitandukanye, bakajya bamwima umwanya ngo azigaragaze cyangwa se yigaragaze, abandi nibo bagendaga bazitera, bigatuma atajya mu muziki neza. Ariko yatangiye kujya mu muziki byeruye neza muri 2006. 2006 nibwo yatangiraga guhanga indirimbo atari yajya muri studio, yari asanzwe abifite muri plan. Nkomeje kubabwira ngo imbuga nyinshi akoresha nka Instagram, TikTok, Facebook, aho hose niba uri umufana we wagenda umukurikirayo. Mwakoze cyane.